Lesson 10. I think I should plus verb. Here you're telling someone that you feel strongly about doing a particular action. Ahangaha ubwira umuntu ko wumva rwose ufite ibyiyumviro byinshi cyane, wiyumvamo imbaraga nyinshi cyane ku kintu cyihariye wakora. Here are some examples. Dore ingero. I think I should practice my reading. Ndibwira ko nkwiriye gukora imyitozo yo gusoma. I think I should join a study group. Ndibwira ko nkwiriye kwinjira mu itsinda ryo kwiga. I think I should handle this as soon as possible. Ndibwira ko nkwiye gufata ibingibi kugira icyo mbikoraho vuba na bwangu. Ijambo as soon as possible bisobanuye vuba na bwangu. I think I should earn my degree. Ndibwira ko nkwiriye gukora amafaranga ya diplome yanjye. I think I should explain myself. Ndibwira ko nkwiriye kwisobanurira. By adding the word don't you have changed what you are conveying from something you are thinking of doing to something you are against. Yongeye ijambo don't you bihita bihindura icyo wavugaga kikava ku kintu wowe wari uri gutekereza gukora ahubwo kikajya ku kintu wowe unyuranyije nacyo. Here are some examples. I do not think I should complain so much. Sinibwira ko nkwiriye kwinubira cyane ibintu. I do not think I should attend that event. Sinibwira ko nkwiriye kugera kuri ibyo birori. I do not think I should borrow more money. Sinibwira ko nkwiriye kuguza amafaranga yandi. I do not think I should doubt you. Sinibwira ko nkwiriye kugushidikanyaho. I do not think I should decide until later. Sinibwira ko nkwiriye gufata umwanzuro kugeza nyuma. Lesson 11. I've heard that plus subject plus verb. You are telling someone no, you are aware of something. Ubwira umuntu, umumenyesha umuntu cyangwa umumenyesha, umubwira ko akwiye kumenya, umubwira yuko wowe ubizi. Ubwira umuntu ko ubizi, or that you have been informed of something that is taking place. Cyangwa se ko wamenyeshejwe ikintu kirimo kuba. This could be something that has already happened. Ibishobora kuba ikintu cyamaze kuba, or something happening in the near future, cyangwa ikintu cyenda kuba vuba. I've is a contraction of words. I've ni impine y'amagambo I have. Here are some examples. I've heard that you got a new job. Numvise bambwira ko ngo wabonye akazi gashya wana. I've heard that you want to leave your job. Numvise bambwira ko ngo ushaka kureka akazi kawe, kuva mu kazi kawe. I've heard that you got a new car. Numvise bambwira ko wabonye imodoka nshyashya. I've heard that you like to jog. Numvise bambwira ko ukunda gukora jogging, kwirukanka wishyushye. I've heard that you fix computers. Bambwiye ko ukora computer cyangwa mudasobwa, za mudasobwa. I've heard that you've never been to Canada. Nabwiwe ko cyangwa numvise ko numvanye abantu ko utari wagera muri Canada, utari wajya muri Canada. I've heard that you like to shop. Nabwiwe ko cyangwa numvanye abantu ko ukunda guhaha. I've heard that you and your boss don't get along. Nabwiwe ko cyangwa numvanye abantu yuko wowe na boss wawe, umukoresha wawe mutameranye neza. Get along ni phrasal verb ivuga kumerana neza. I've heard that there is no school next week.
numvise yuko nta kuziga icyumweru gitaha. I've heard that your wife is a yoga instructor. Numvise ko umugore wawe ari umwigisha cyangwa se utoza yoga. Yoga ni imikino ngororangingo. Lesson 12. It occurred to me that some subject plus a verb. The word occurred informs someone that something has come to mind. Ijambo occurred bimenyesha umuntu ko hari ikintu cyaje mu bitekerezo bye, or has been found, cyangwa se cyavumbuwe. You're telling someone no that you suddenly have thought. Uri kugira ngo umenyeshe umuntu ko uhise utekereza, hari ikintu gise kiza mu ntekerezo zawe, or remembered about something, cyangwa wibutse ikintu. Here are some examples. Dore ingero. It occurred to me that I forgot your birthday. Rwose nibutse yuko rwose nibagiwe umunsi wawe w'amavuko. It occurred to me that we both belong to the same gym. Ndabyibutse twembi turabo kuri gym imwe. It occurred to me that we enjoy a lot of the same things. Ndabimenye yuko twese tunezezwa n'ibintu bisa byinshi, ibintu byinshi bisa. It occurred to me the price for homes are more expensive here. Namenye yuko ibiciro by'amazu by'ingo byo gutura hano bihenze cyane. It occurred to me that eating healthy makes me feel better. Ndabitahuye cyangwa se ndabimenye yuko kurya ibiryo byiza bituma numva meze neza. Using the word had or has can change what you are saying to present remembered in a past time. Yukoresha ijambo had cyangwa has bihinduka kuri kuvuga ikintu, ugaragaza ikintu kibutswe mu gihe cyahise. Here are some examples. It had occurred to me that I forgot something at a grocery. Icyo gihe nahise mbimenya yuko nari nibagiriwe ikintu ku iduka ry'imboga n'imbuto. Grocery ni iduka ry'imboga n'imbuto. It had occurred to me I might need to change my email address. Icyo gihe nahise ntekereza yuko numva yuko byari ngombwa ko nahindura email yanjye. It has occurred to me I forgot my mom's birthday. Nahise numva mu bitekerezo byanjye ko nibagiwe ko mama yari afite isabukuru. It has occurred to me before. Byigeze kumbaho. Lesson 13. Somo rya 13. Let me plus verb. Let me is suggesting that you are asking for permission. Let me ibiganisha ku gitekerezo cyuko uri gusaba uburenganzira bwo gukora ikintu, or an opportunity to do something, cyangwa umwanya wo kugira ikintu ukora. Here are some examples. Let me make my own decisions. Reka nifatire ibyemezo ku giti cyanjye. Let me offer to help you. Mpereza amahirwe cyangwa mpereza umwanya ngo ufashe. Let me open the door for you. Mpereza uburenganzira ngo ukingurire urugi. Let me pause and think about what we are doing. Reka mbefashe akaruhuko ntekereze neza kubyo turi gukora. Let me welcome you to the neighborhood. Reka nguhereze ikaze muri karitsiye dutuyemo. Let me save you the trouble. Reka ngukize amakuba. Let me make a suggestion. Reka ntange igitekerezo.
Let me try and fix your car. Reka ngerageze nkore imodoka yawe. Let me taste the soup before you add more spices. Reka nsogongere kuri iyo sosi mbere yuko wongeramo ibirungo. Let me treat you to some ice cream. Reka nkwakirize ka ice cream.